Nongeye kubasuhuza mu kivandimwe aho muri hose mutwumvira. Niba hari ikintu kibaho gihangayikishije abari n'abategarugori cyane cyane muri iyi minsi, nawe uri kunyumva bitekerezeho. Burya uruhu rwo mu maso rusa neza kurugira byonyine. Nta muntu bitahangayikisha. Imvugo zitotombera kuzana ibiheri mu maso, izo ngizo zose tuzumva henshi. Nta kindi baba bashaka uretse kugira uruhu rwiza rusa neza gusa, rudasa neza gusa, ahubwo rukaba ari uruhu rufite n'itoto. Nyamara nubwo bimeze gutyo, ni bangahe tuzi kurwitaho neza ku buryo tugera naho ku rugero twumva neza rutagakwiye kudutenguha ngo rwiterere uko rushaka. Rimwe na rimwe rugira uko rwiterera ukundi rukazana ibisa n'utubyimba duto cyane. Abatuzi neza batuzi nk'ibiheri. Ibiheri ngiki kintu umuntu atakwishimira. Ntabwo ari ikintu umuntu wifuza uruhu rwiza rusa neza rwo mu maso yakwishimira. Niyo mpamvu kuri iyi ngingo, niba wifuza kugira uruhu rwiza rwo mu maso, waba uri umukobwa cyangwa se umugore, uretse ko hari n'abagabo babyifuza, namwe murabizi cyane. Niyo mpamvu muri ahantu heza muri kumvira ikiganiro cy'uyu munsi. Ibi ni ibintu 7 ugomba gukorera uruhu rwo mu maso hawe rugahorana itoto rusa neza mu buryo bwose bushoboka. Iki ni ikiganiro waba rubizi. Ikiganiro ukurikirana kuri chaîne ya YouTube yitwa TWAVUZE Rwanda. Hari niyo mpamvu iyo umanutse munsi iyi video ugasa n'ureba ahantu hatukura handitse ijambo subscribe ukakanda, hari ibyo bigufasha kujya ubona ibiganiro byacu byose mu buryo bukoroheye cyane. Ni ikiganiro cyiza cyane kitwungura ubumenyi, amakuru agezweho n'ibindi byinshi birimo udushya dutandukanye. Njye muri kumwe uyu munsi nitwa Mugisha. Uyu munsi hari ibintu by'ingenzi ugomba kuzirikana gukorera uruhu rwawe rwo mu maso kugira ngo ururinde gusa nabi cyangwa se kwangirika. Ugomba kubizirikana yemwe niba ushaka kugira uruhu rwiza, kugira unabashe kururinda kwibasirwa n'indwara z'uruhu zitandukanye ziterwa no kutita ku ruhu uko bikwiye. Dore ibintu 7 rero wakwikorera bigatuma uruhu rwo mu maso hawe ruhorana itoto nk'uko urubuga Santé Plus Mag rubitangaza. Niho dukesha aya makuru yose tugiye kubabwira. Kuri uru rubuga bavuga ko niba ushaka kugira uruhu rwiza, rukeye kandi rufite itoto, ndavuga cyane cyane ku bantu bashaka uruhu rwiza rwo mu maso nyine, nibura wajya wibuka gukaraba mu maso mbere yo kuryama. Ahangaha ubundi ndabwira cyane ab'igitsina gore, nabo burya si bose, ahubwo bamwe by'umwihariko bisiga ibirungo ibizwi nka maquillage, barakubwira bati rero ijya ukaraba mu maso mbere yo kuryama, ukureho ibirungo uba uwisize ku manywa. Ibi ngibi ni ibintu bizagufasha cyane. Ikintu cya kabiri barakubwira bati ijya ukora sauna yo mu maso y'amazi ashyushye yonyine, nta kindi kintu kirimo, nibura inshuro 2 mu cyumweru. Sauna ni nka kumwe abantu binjira mu byumba byabugenewe cyangwa se ahantu habugenewe haba hashyushye bitagira ingano, umubiri ukaba wasohora nk'imyanda cyangwa se, ariko ni muri ubwo buryo. Wowe rero bakubwira kubyikorera n'amazi ashyushye. Ibi ngibi ngo byaba bituma uruhu rufunguka, imyanda yose ishobora gutuma ugira uruhu rubi ikavamo. Birumvikana mu maso hawe ni ikintu kitahagwa nabi. Niba ushaka kugira uruhu rwo mu maso hawe rwiza rero, ngo burya urajya unibuka gukoresha barafu cyangwa se urubura rimwe na rimwe igihe woga mu maso. Nabyo ngo byaba bituma imyanda yose ishiramwo mu ruhu rwaho. Jya wirinda kandi kwisiga amavuta uruhu rugitose. Kwisiga amavuta uruhu rugitose ngo byaba bituma uruhu ruvuvuka. Hanyuma y'ibyo ibintu nka poudre bikaba byakwanga, ukamera nk'urwaye ibisekera mu maso. Ndagira ngo mwumve neza ahangaha. Jya wirinda kogamo amasabuni yabugenewe mu kumesa imyenda. Sigaho guhera uyu munsi ngiri kosa abantu benshi ubundi bakora. Ni gute isabuni ukoresha wimesera igikoboyi cyawe cyangwa se umupira? Burya n'inkweto nazo hari ababa bazimesesha aya masabuni, hanyuma ugafata ayo masabuni ukihandagaza ukayikuba mu maso hawe. Uko bisa kose nimwe mwikoraho.
burya ngo mu bigize ariya masabuni bavuga ko haba harimo ibyangiza uruhu. Irinde kubyongera rero ukundi. Guhinduranya ubwoko bw'amavuta wisiga. Ngiki ikindi kintu ugomba kujya wirinda kugira ngo utitera indwara z'uruhu zimwe cyane cyane ibiheri byo mu maso. Jya wirinda gukora ibintu nk'ibi ngibi. Guhinduranya kenshi amavuta wisiga, byose ni ku rubuga Santé Plus Mag bakubwira ngo byaba biri mu bintu bishobora kugwa nabi uruhu rwo mu maso hawe cyangwa se uruhu muri rusange. Ikintu cya nyuma rero ndavugaho uyu munsi cyagufasha no kujya ukora siporo ku buryo ubira ibyuya byinshi cyangwa se ubaye utanashoboye kwiruka cyangwa se ngo ukore iyo bwabaga ukora izi siporo. Bavuga ko nibura wajya ujya mu byumba bya sauna nibura inshuro imwe mu cyumweru nk'uko twabikomojeho hejuru, nabyo ngo byaba bifasha mu gufungura uruhu, imyanda yose igasohokamo isohokanye n'ibyuya. Ngaye nguko rero ibyo byari ibintu by'ingenzi 7 ugomba kuzirikana mu kugirira isuku uruhu rwawe rwo mu maso kugira ngo wirinde indwara zose z'uruhu ziterwa no kutarugirira isuku ihagije kandi rugahora rukeye. Ushaka ibindi birenze kuri iyi ngingo, manuka munsi y'iyi video ureba hano tukuranze ijambo subscribe Kandi. Tuzajya tubana mu biganiro byacu byose turi mu Rwanda kugezaho. Ni ikiganiro Waba warubizi, ndetse iyo niyo chaîne imwe rukumbi ikugezaho ibiganiro byiza nk'ibi. Yitwa Rwanda. Kora subscribe tujye tubana muri gahunda zacu zose tubagezaho. Mugisha niwe mwari kumwe, musigarana amahoro y'Imana.